Mwambwira ngo nabatwariye phone zanyu, ndi umubitsi w'ibisambo w'ibijura. Si nk'ibyo byose se? Ku buryo mwatinyuka ngo ngewe ngo umuntu mwiza gutya ngo nababikiye telefone. Murabona ukuntu mpagaze, usibye ko nadindiye mu myaka, ubu simba ndi meya. None muri kumbwira ngo nababikiye telefone, ibisambo nkamwe. Se shaka telefone zacu uraziduhereje ko kubugize sérieux? Sha, telefone zacu twigendera. Uri kubona twaje gukina namwe cyangwa tugutewe tugudimbira hasi unuka ari iwanyu? Urandeba ngayi, ukagaruka ngayi, ukanyita kabwa. Ariko sha, nubwo undeba ngenda akazi ndanda ndega bushari, nagusharirira cyangwa utereze imbwa zikurya. Sha, telefone zacu. Papa we, papa we, baranyishe! Sha, muri gukora iki hano? Twari tuje, hari akantu twari tuje. Muri mu biki se hano? Ni agaki murimo? Nta mwana waduhamagaye ngo tumwanure imyenda. Bari kutwibira imyenda. Imyenda yari yanitse hano nimwe muyitwaye? Ngiyi muno, ibijura gusa. Ariko ruvayaga nagogwa, nagogwa, nagogwa. Ninde wabazanye mw'uru rugo noneho? Ninde wabazanye kiri? Ntawe. Umuhungu wawe. Bizanye. Bizanye. Umuhungu wawe wagutwaye. Mwizanye? Ninde warangiye hano ko hari imyenda? Uri uwo kwande wowe? Uwo kwa Kwande? Kwa Gisimba. Kwande? Kwa Gisimba. Kwa Gisimba. Wowe uri uwo kwande wowe? Kwa Riyasi. Iyi myenda mwe muyijyanye hehe? Mwari mushyize mu gikapu muyerekeje hehe? Nta mwana tugomba ngo tuyimwanure. Mwimubeshya. Muyimwanure se mwayanitse? Si nk'ibyo se byose? Mwayanitse? Yatubwiye ngo izuba ngo ribaye ryinshi, kandi ngo izuba ribaye ryinshi. Mupfukame hano, mugire vuba vuba, mwegerane. Bahane, bahane. Rwose ubwandu bwose watubabariye kutari tutwizanye hano. Jyewe buriya reka mbabwire, nta wibye ruvayaga ngo agire amahoro. Muri kunyumva? Ko ntabwo twari twibye pe. Kudakubita imbwa byorora imisego. None iyi myenda ine yipakiye, nshakira igiti kiri, nzanira igiti mbereke ukuntu ngewe nkubita ibisambo ku buryo no gutekereza inzoka yo kwerekeza kwa ruvayaga irahita icurama. Muri kunyumva? Ubu tugiye gukubitwa turengana koko. Murengana ibiki? Murengana ibiki? Rwose ruvayaga tubabarira. Gato niko karabababaza. Mwuname hano, mwuname vuba vuba cyane. Icyo gikapu kiri mu nzu mimi kinjirane, kimbikira nacyo mu gihebe. Ujye ukubita ibisambo wowe, si ubishoboye? Ndabishoboye. Mwuname mwa mwitwa mwenge muba mwaje kwiba muri mu biki? Mupfukame mwabwama, ntuzamure Zibake. utubuno. Zibake, abonye ukuntu Mwegera. bakubita natabakozeho. Narega njye nababwiye ngo ndahanda. Zibake. Mwababwiye Zibake. mwaje kwiba hano kubera iki? Zibake, zibake. Ninde waje kwiba kwa ruvayaga ngo agire amahoro? Zibake, nababwiye ngo njye Rwose ndahanda. ntabwo bizongera. Njye ndahanda, njye mbakubita natabakozeho. Hari phone wigeze uma? Zibake. Wayagoye telefone? Ntazo. Nta telefone baguhaye? Ntazo bampaye. None batangiye kuza Zibake. kwinjiririza muri uru rugo. Pa imigiti. Kubita ingegera. Muzongera. Zibake, zibake. Mugire vuba, bahane. Zibake. Kubita ibisambo no mu birenge kugira batazongera no Zibake. kwiba. Kubita cyane, witonyonjo. Zibake, zibake. Muzongera kuza kwiba kwa ruvayaga? Muzongera? Utinyuka ukavuga papa we mu izina? Muzongera kuza kwiba kwa papa? He. Ako papa, babarira kuba mvuze izina ryawe, kuba mvuze izina ryawe. Uri umubyeyi ye kuko uri umusitari. Nanjye mbabarira, nanjye nzaba umusitari nkawe. Reka mbabwire igihano ugiye kuba. Ngo kibaye? Buri wese ashyira amaguru ku gitugu cya mugenzi we. Shyirayo vuba. He. Rero igihano ugiye kuba Kubita. kuba inkoni 10 akaba yazihimbye. Inkoni 10, inkoni 10 ukaba waziriye. Ryama nawe wegutse mujyama, ryama, ryama. Nta Zabahanisha. n'isoni. Ryama, ryama neza, ryama. Bahane. Mera neza, ndongera nangire nushyiraho amaguru. Kuraho, hasigaye 10. Ndatangiye. Kuraho. Bahane. Yuhana ibisambo. Icumi mwongere mushyira ku rutugu, shyira amaguru ku rutugu rwa mugenzi wawe vuba vuba, mwiruke vuba vuba vuba. Ugomba kujya ubahana. Uriya ngo mwene Samusi uravukana iki? Isunzu, sibyo? Ugomba kujya ubakubita ukajya ubahana. Ngwino. Niko bimeze gusa reka nkubwire. Kirisi narakubwiye ngo nta muntu ngewe uzivogera kwa Ruvayaga ngo agire iki? Azana ubujura ngo azanagira amahoro. Uri kumva? Ugomba kuba ijisho ry'umuntu wese uje hano. Ukajya umbwira. Kandi kwiba si byiza, ni ingeso mbi. Kwiba ntibikiza. Umwaka ko twishimira ko dushoje umwaka wa 2025, ukaba waje aha ngaha iwacu mu karere ka Rulindo, turakwishimiye cyane. Ngira ngo rero twese turabizi, ngira ngo twanabibamenyesheje amatangazo yiwanyuraho tubabwira yuko hano kuri Nyirangarama, by'umwihariko hano ku kibuga cy'umupira w'amaguru, mu kanya saa sita ubwo mu bice bitandukanye by'igihugu haraba baturitsa urufaya rw'ibishashi by'umuriro, na hano kuri Nyirangarama birahaturikira. Ni ku bwa Sina Gerard wadufashije icyo gikorwa, mwongere mumushimire kandi cyane. Mu rwego rwo kubungabunga umutekano, byabaye ngombwa ko igikorwa kibera hariya ku kibuga, turagenda mu ituze dusanganywe tubikurikire, nyuma turongera tugaruke hano. Batangira bakagenda neza nta mubyigano, ubwisanzure ni bwose, ndumva aricyo bifuriza. Dukomeze tugende neza nta kubyigana, nta kwirukanka, ni hafi.